murakoze cyane tutangiye turihanganisha abantu bose umuryango wa bugufi itorero yasengeragamo abaririmbyi abanyamurenge bose muri rusange ndetse natwirwaneho hari aba bari aha n'abandi bicaye wenda tutabonye turavuze ngo mwese mwihangane Imana yo mu ijuru ibaremere ihumure. Ubundi kandi sinzi uyu munsi ushaka no kugora kuvugaho uyu muvandimwe mu by'ukuri bamwe muri twe ntabwo twari tumuzi cyane ariko ibikorwa yakoraga ubuhamya bwose mwumvise yagaragaje ubutwari ni nabwo azize ikintu kimwe cyatunejeje cyane si ukubaha ariko kandi nabyo byatunejeje nk'uko twaje kwifatikanya n'abandi kuko kuremesha umuryango. Rero nyakwigendera mu byo bavuze cyane simbisubiramo ndahagarara ku kintu kimwe cy'ubutwari yagaragaje. Bavuze ko yari intwari ni nabyo bimuhitanye nibyo bimwishe ruriya rupfu niko rupfu rwiza kuko ntabwo yazize umuryango wiwe yazize mwebwe mwese muri aho. Rero ruriya rupfu ntabwo ruza rutubabaza cyane mu gihe rudushikiye nk'uko ni ibisanzwe tubabazwa n'abantu babitekereza cyangwa se babirebera ntibagire icyo babikoraho. Nabonye abasore benshi bari aha, nabonye inkumi buriya ntawe utogira icyo akora muri iki gihe dufite kandi twese ndizera neza ko ntawe utazi icyatubayeho. Murabibona mu gaceceka ariko ndabizi neza kuko aha muri ni iw'abandi. Ibibera iwacu birababaza mukarira ariko amarira ntabwo ashobora gutanga igihugu, ntashobora gutanga igihugu. Turacarira turacababara ariko tutarahaguruka ngo tuhagarare mu mwanya yari ahagazemo nyakwigendera. Turacarira kandi tubabare. Rero icyo mbasaba nk'aba basore bari aha, hari umuhungu umwe nategereye nakurikiye ibiganiro bye akabwira abagore arababwira ngo muze mubaza abagabo banyu iyo biriwe batashe mubabaze ese uyu munsi wahize cyangwa wahizwe. Sinzi uko turi kumvikana mu minsi mufite cyangwa se mu myaka mufite muze mwifuza guhigwa, mureke guhiga kuko hahiga imbwa irashobora guhiga igahiga intare cyangwa se idubu muri perimeter y'inene terme. Muze mwifuza kuba idubu cyangwa se mu intare muhigwe. Baturumvikana ntabwo dutukanye nk'uko hari abantu bari aha ngaha bahari ariko badashobora kuba bafite n'icyo bamaze. Kuko kugira icyo umaze mu muryango wawe ni inshingano zawe ariko igikenewe n'ikigendererewe cyane ni uguharanira inyungu rusange ugapfa nk'umugabo ukareka gutega ijosi ngo bariteme nk'uko umusaza yabitubwiraga. Rero abasore bari aha ngaha nibo nkomeje gutindaho mubwire ishaka ry'igihugu cyanyu, igihugu cyababyaye. Hano turapanze umunsi ngo dusohora abafiterezo ni iwabo, nta n'agaciro tuhafite cyane nubwo dufite ibyo tuhakorera
ariko nta gaciro bafite udafite igihugu. Nta gaciro ufite udafite igihugu. Rero icyo mbashishikariza mwa basore mwe, namwe mwankumi mwe, kuko dufite n'ubundi abakobwa bahetse imbunda bari mu kazi, mufite icyo namwe mushobora gukora nk'uko imbunda nta nubwo yabananira. Mu Rwanda ni ibisanzwe. Rero mubyumve, ntabwo twabasasibiriza cyane nk'uko mufite uko mubitekereza. Muri abantu bafite ubwenge, tena b'abagabo bazi akarengane, muzi n'abo muri bo. Rero ndasa n'urondogoye kandi hariho n'abandi bakeneye kuvuga. Nyakwigendera tumusabiye iruhuko ryiza, kandi mwihangane mukomere, tuzamusanga. Murakoze. Sawa, murakoze. Turishimiye kuba kuri uyu munsi Ndakize. Ntabwo twabitekerezaga ko ushobora kuba impamvu nyine nyinshi ziturukaho n'izindi zituruka nyine akarere kaba kameze, ariko byabaye ngombwa ko Imana ishimwe. Ndakize mukuru wanje kandi twabanye ageze nk'igihe twarabanye nshinga n'umunyeshuri n'ibyo byose bitaratangira turamenyana, mbese narize imiterere yiwe nawe yarazikundeye. Nyuma yabwo tumaze kwisanga mu kibazo, Ndakize twahuriye ahantu bita Goma, twaraje gusurana, turabonana, ubuzima nyine busanzwe ameze neza. Nyuma yabwo muri minsi y'abona yazamutse asubira babivuga, asubira mu kazi. Rero byose bivuga maremare, Ndakize amaze kugera mu kazi, Ndakize yari atarasarika bari ngo aje mbese Ndakize yabonaga udufesi mbese mu kazi aho barizo, yari ataraza kudusura n'umunsi n'umwe, yiberaga aho ngaho, yasohoka aho ngaho bamutumye ahantu cyangwa se agiye ku rugamba. Rero Ndakize apfa nk'umugabo kandi ikivi kiwe tuzacuza. Icyo babwira bagenzi banje ni uguhaguruka tugakora, tureke kurebera gutya gusa. Amaraso buriya igihugu kigurwa amaraso, ntabwo ari amazi. Ayangela Amerika wowe usigaye uzafatira hamwe n'ingizi. Rero Ndakize yari agiye kurangiza mbese urugamba turiho. Rero natwe dusigaye tukiri bazima, tuzera ko tuzadutsinda kandi ikamba tukabona. Rero Ndakize mufashe byiza. Warasifiwe. Nishimiye kuba muri ubuzima kwa Ndakize. Ndakize yari mukuru wanjye, no kumva yari inshuti yaje. Gusa baje kwihanganisha ababyeyi biwe babaza agaciro k'umwana, abandi bose barakunda ngo bakaze cyane. Ndashima Ndakize ko atapfuye nk'akabwa. Ndakize ntiyaguye ku kabari. Ndakize yabaye intwari. Ndakize abazi amakuru yose y'intambara, imwe yarabimenye, abazi ko ku ntambara batarasa n'amashaza ari amasasu bakurasa ugapfa, ariko aremera ayitanga ubugingo bwiwe kugira ngo umunyamurenge wese aho ari agire agaciro. Urumva Ndakize yari umuntu mwiza. Ndakize yabaye intwari. Ndakize ahantu hose nageraga genda mbagarura bituwemo, yambazaga amakuru uko biba bimeze. Buri kanya yarampamagaraga cyane tukavugana. Ndakize agiye kugenda naje kwitana, arambwira ngo ari kumva igitekerezo cyo gutabara, arambwira ngo bibaze witonde aracyari vuba. Ndakize arampamagara ngo yagiye. Nuko Ndakize aragiye, yakoze kose, arapasinze, abapasinze arampamagara. Babatumikiriye babaye bukeye bagiye azamuhinga, ahubukeye mu gipupu arampamagara. Nuko Ndakize bukeye babatuma mu Karingi. Bucya Ndakize apfa yarampamagaye, mbaza uko meze. Ndakize yari intwari. Ndakize ngifuje uruko butakira,
kandi ndakize aragira disipurine, aramuvogeraga akanyihorera. Ndakize yari umuntu mwiza, twajyanaga ku ishuri niwe wantwaraga, gusa ndakize yamufashijwe kuzishyura. uratubabarira moderatere, twari kwica amasaha ariko uratubabarira. Je simvuga menshi, ijambo rya mbere nihanganisha umuryango wa Ndakize, mwihangane nta kundi niko bimera. Cyongeyeho nihanganisha umuryango wose w'Abanyamurenge aho batuye ku isi yose, mwihangane ibyo bihe turimo ariko ko turashaka kubisohokamo. Cya gatatu ndihanganisha Twirwaneho ariyo MRDP, ariyo Ndakize yarakoreraga, ariyo yararimo. Mwihangane abaserukiye abandi, mwihangane ariko muzi icyo twakurikiye. Rero mvuga kuri Ndakize bukeya, ntabwo ndinda njyewe simfite kwinginga abantu ngo aba basore bari hano baze tugendere haruguru, akazi tuzogasoza mwoza mutoza. Umusaza yaratubwiye ngo urugamba tuzorusinda kandi tuzorutsinda na 6. Muzogira isoni zo kugera hariya mureba abandi bana barikuna bariye umututu w'amashinigani, ariko mwebwe muri hano. Jewe simfite kubinginga pi, uwumva akeneye kugenda yose kandi umva atabishaka, akazi kazokogwa kugeza ku mutonyi wa nyuma. Rero Ndakize twese twari tumuziho cyane, ariko kuba Ndakize yaguye mu karere akagwa mu gihugu akagwa mu minembe, ko ndabona wenda mwagumye no kuvuga byinshi. Yari umukristo, ngiye atanaje kuba umukristo, kuba gusa yaguye mu karere ijoro ry'umwakiriye, kuko yagiye gutabara abaturage kandi yagiye gutabara ababyeyi biwe yari abasize hano. Ndakize ari kuryama nk'abandi, akaryama neza kuri matera, ariko aho yari ari wenda yaryamaga nabi cyangwa ariko n'ibisanzwe tuba turyama neza, utaje kuba ngo tuba turyama nabi, turyama neza kwanza kubarusha. Rero kuba Ndakize yaguye mu karere ni ukuri icyo cyonyine mu gitekerezo. Hari ababyeyi benshi yarokoye. Nagira ngo niba mwumvise Tambare ukejo bundi hari umukecuru nabonye hano bavuze ngo ni kaka wiwe, hari umukecuru bangana mayimayi ejo bundi zaraje zimusanga yananiwe guhunga ziramwica. Ukumwe ndi mutekereza icyo kintu, ariko nta byinshi tuvuga. Kuba Ndakize gusa yaguye mu karere, Imana y'urugo ridashira, hasigaye murakoze mwihangane tuzamusanga.